Ahagana ku isa 9 n'iminota 36 z'amanywa kuri uyu wa gatandatu ndi mu murenge wa Gatsata hazwi nka Kilimanjaro ni munsi y'ibiro by'umurenge wa Gatsata. Ikamyo ya kampani ya RBC icyahoze kitwa Kobiri imaze kurenga umuhanda iri birindura ngo ikaba yanagwiriye bamwe mu banyonzi kubw'amahirwe ntibahasiga ubuzima. Ubwo twahageraga nka BTN TV bamwe mu baturage bari barimo gusahuranwa essence yari ipakiwe n'igikamyo ariko ibirango byayo cyangwa se bizwi nka purake umushoferi yari yamaze kubikuraho ndetse na ubwo yakinnye bigeri yigendeye ngo bitewe nuko yari yasinze. Bamwe mu baturage babonye iby'iyimanuka baganiriye natwe babigarukaho muri ubu buryo. Sini ingorane nyine zibaye, urabona ko imodoka ya jivatiri iraza ire itambika, imaze kwitambika ira depanse depashije ingi nayo umushoferi nawe abayataniyemo hano irahirima basinye n'yerikane Samuel. Nuko uko twabibonye nyine urabona ko n'ubwo amazi tarimwe arameneka nge nabonye ari nkaba abona rimbonye hariya ni bane mbonye ambulance bari kubafata bashira muri ambulance. Ngaruka se zanabura nyine, ngaruka ntizishobora kubura, ngaruka zo zaboneka none se yageze ngo biroroshye ni byiza ibikorwa n'aba baturage none nka mugenzi wabura byakira gute ebana ni bibazo kabisa. Nta kundi uretse kubwenda abana birukana ubiramutse se wageze ngo biramutse bibaye nk'ibishya abantu hano ntibahashirire impanuka ntabwo bari nziza. Nuko bakuramo nibyo byiza bakabirukana bakagenda nta kundi. Ya ubu ngubu ngeze hano na bo nibwo nyihagera kino gikamyo nyine kiraje kigitanya abanyonzi bari bari hano kirabagonze. Njyewe bo nabonye ku giti cyanjye ni batatu, nabonye bakomeretse umwe yacitse akaguru undi yakomeretse mu gatuza. Mbese nyine birababaje pe. Ntago wamenye icyabiteye, bishobora kuba ari umushoferi ashoka yanasinze. Yasinze kuko hano hantu ukuntu hameze ntago ntago ari ahantu habi ku buryo ikamenya ishobora kuba yaza ngo ibaranguke hano. Ashobora kuba yasinze. Nese ubu ngubu aha hantu hameze gutya yamanutse angahe ivuye he? Yari ivuye yagonga nyine igikumi ariko ashobora kuba yanasinze cyangwa se akaba ari n'imana. Sha ikintu nakemeza cyo ni kintu harimo peti mitsinge byiza. Wewe wayibonye cyane? Nje nayibonye, narindi kuvana umugenzi Nyabugogo muzanye hano Karuruma. Iriya modoka iriya yavaga Karuruma iyi ngiyi ijya Karuruma, noneho iriya iriya umumotari yahunze iyi ngiyi aradepanse, noneho iyi ngiyi yayisiza idepansa yayisiza nyine isatira hano, nibwo iyi ngiyi yahise ikomeza iraza ihita iyikubita. Iyo ikubise rero iyi ngiyi bura kontorori ihita iwurenga igwamo hano. Ubwo nanjye mpita mparika hariya, nanjye ni nk'imana yandinze. Iyi mpanuka yatewe na karaga modoka. Oya nta gusinda kurimo. Iyi mpanuka yatewe n'iriya na karaka modoka. Iyi mpanuka itewe na karaka modoka kuko iyi ngiyi yavaga Nyabugogo iriya ijya hehe Nyabugogo. Nk'abaturage murabivugaho iki none? Iki ngiki ni ikibazo. Abapolisi babiri subu nibo bari mu gihugu. Oya ntabwo aribo bari mu gihugu. Ni ukuvuga ngo njye nahamagaye ambulance ninjye wayamagaye bwa mbere y'ubufasha nabukoze ntizirazaje. Rero kuba bari no kuvoma esanse urumva ni ikosa. Se bana bareke bivomere, naye se ko impanuka yabaye yabaturikana kubaturika nabwo byonyine na leta igufashe uri kuyigurisha kuriya ntabwo byemewe baguhana. Muri make murenga inzego z'umutekano zatsinze kuba zagira cyane cyane.
Abaturage bavuga ko ibi bidakwiye kuba abashoferi bashobora gutwara imodoka banyweye ibisindisha kugeza ubwo zibarenza umuhanda ngo ni mu gihe kandi polisi zidahwema gupima abatwara ibinyabiziga banyweye bamwe bagafungwa bakanerekwa itangazamakuru ariko abatwara imodoka zitwara ibiribwa ndetse n'izi zitwara amavuta bo bagakomeza kunywa ibisindisha bagasaba ko polisi yakagombye gukaza ingamba zo kujya bagenzura buri kinyabiziga cyose ko umushoferi ugitwaye yabatanyoye kwagerageje kuvugana na polisi kugira ngo batubwire ingamba zigiye gufatwa mu rwego rwo kugabanya impanuka nk'izi by'umwihariko zikunze no guhitana ubuzima bw'abantu ntibabasha kuboneka gusa ubwo twakubukaga muri uyu murenge aho iyi mpanuka yabereye polisi yari yamaze kuhagera hatangiye gukorwa iperereza kugira ngo hamenyekane nyirizina icyaba cyateye impanuka n'umushoferi wari utwaye iyi modoka ngo habe hamenyekana imyirondoro ye ubundi abe yakurikiranwa ubuyobozi bwa robes cyangwa se cyahoze ari kobiri nabwo ntacyo bwari bwatangaza ku bijyanye n'impanuka yabereye hano muri uyu murenge wa Gatsata bivuze ko ubwo bazagira icyo badutangariza ku bw'iyi mpanuka tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata ni inkuru ya Remi Ngabo nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali. Nuko nuko abantu tuziranye kera bazi ko ndi umupolisi ariko ntabwo ndi umupolisi ubu nafashwe muri iyo kesi ndi kumwe nabo nuko bari mu manyanga yo gukora abanyeshuri babo nanjye nyafatirwamo nari ndi kumwe nabo kandi njye nahoze ndi umupolisi bumva ko nanjye naba ndi mu kazi ariko byose ntabwo nari ndi mu kazi njye nari ngiye kumutira imodoka ku cyumweru tariki 17 twari ko yari kumpa imodoka n'umwarimu arafite imodoka nuko yarampamagaye nyine tufitanye gahunda baramfata ubwo ndi kuregwa gufatanya cyaha nawe yafatiwemo ubwo na manyanga kuko bari bari gukora manyanga cyase ni ukwirinda umuntu wahoze muri force ni ukwirinda kugira n'abanyamanyanga ko ntabwo ari byiza amakosa yanjye ni uko mbashaka ko kumva ko umunyeshuri ashobora gutunga ibyangombwa mu buryo butemewe kandi yakaba anyura mu nzira nziza akiga neza agashaka provisoire agashaka perimi mu buryo bwiza pana mu buryo bwo kugura cyangwa se mu buryo bwo gufashwa akiga neza fresh hanyuma agakora ikizamini ku giti cye muri rusange uriya Ivani yampaga amafoto cyangwa akayohereza kuko uyu mukomere yambwiye ntashaka ko uwo nimero ye igaragara cyane bo uriya Ivani jewe nkamubwiye ko abyo kuko Ivani we ntago baziranye bazanye n'uwo nguyu ndetse yagucaga kugira ngo nawe bigeze ku ehe bo mu abiyohereza iwanyu kuri WhatsApp yanjye nanjye nkabiyohereza ku uwo nguwo akasohora asohoye akabimpa amaze gutwika amugutwika akabimpa nkabisubiza Ivan niyo yaba ari umupolisi yakoze ibyaha yafatwa icyo ni icya mbere na ngira ngo arabizi cyangwa se namwe murabizi ariko we noneho yirukanwe no mu gipolisi ntabwo yasezerewe yaratorotse atoroka akazi byumvikana yuko ibi bikorwa fatiwemo none ahangaho ubwo biranga uwo yariwe ajya kwinjira mu gipolisi ntabwo yarashoboye akazi k'igipolisi n'umugaba wa cyangwa se abapolisi yatorotse akazi aza gushakishwa na polisi iramufata iramukatira bijyanye n'amategeko n'amabwiriza ya disipurini iramwirukana ariko ntekereza ko atari cyo cyaba n'urwitwazo wo gukora ibyo yakoraga cya mbere gukorana n'agatsiko k'abakomisiyoneri gashaka kugira ngo karye amafaranga y'abaturage bababeshya ibintu bidashoboka byo gukorera abantu perime cyangwa se kuzibashakira nk'uyu wavuga ko akora muri Tekor no gukorana n'uyu nguyu ufite ibyuma byafata mu bikora impushya cyangwa se ibyangombwa bitandukanye ngira ngo murabyibonera ibyo rero icyo yaba ari cyo cyose ntabwo ntacyo kivuze mu gihe yinjiye gukora ibyaha nk'uko twamufashe kandi bigaragara yuko agomba kubikurikiranwa n'inzego zibishinzwe ndetse mu buryo bwemewe n'amategeko ntabwo ari aba bonyine nanjye ndabyemera niko bimeze bafashwe cyangwa se bazafatwa muri uru rwego natwe ikidutangaza ni uko buri gihe tufata abantu bakora ibi bikorwa
bakabashyikirizwa inzego zibishinzwe bagakurikirana n'amategeko bagafungwa ariko bugacya abandi nabo bakabijyamo bakabikora ngira ngo nicyo dukwiye kwibaza aho ngaho icyo muze kubatubariza kuko ntabwo duhema kuberekana imwe mu mpamvu ituma tuberekana ni ukugira ngo abantu bacika kubyaha kubera ko bifite ingaruka ariko barakomeza bakaza gusa icyo twavuga ni uko aba turaberekanye aba bari inyuma bamenye yuko abamenyekanye bamenye nabo yuko umunsi ari umunsi bazafatwa kandi turabakurikirana icyanyuma turajya ngo tubwire abanyarwanda bose babona nk'iyi nkuru mwaje gutarana cyangwa n'ibi bintu tubabwira cyangwa se n'abantu tubereka yuko bakwiye gusaba serivisi mu nzira zinyuze mu mategeko ibyangombwa bakabibona mu nzira ziteganyijwe n'amategeko bakabihabwa n'inzego zibishinzwe umuntu yakubwira uko yitwa cyangwa n'icyo akora ukabanza ugashishoza bakirinda ko abantu b'abanyabyaha barusahura mu nduru bababeshya bakabarya amafaranga yabo bakabahemukira kandi mu by'ukuri ntacyo bari bubamarire aho ni ikibazo kiri gikomeye cyane cy'uko abaturarwanda bagomba kujijuka bakamenya inzego zishinzwe gusaba serivisi bakamenya uko serivisi zitangwa bakamenya ikiguzi cya serivisi nta kugabanya nta no kurenzaho nyamuneka ba nyiramashuri abarimu abandi bantu bari hirya hano bagenda birirwa bashungera bashakisha uburyo babeshya abaturage bakabarya amafaranga ngo bakore ibizamini byayo bya provisoire cyangwa se uruhushya rw'agateganyo cyangwa se uruhushya rwa burundu nyamuneka bamenye yuko bazabizira abaturage babirinde.